Ibintu bitandatu ugiye kugezaho muri iyi video nubikora nawe ukazaguhindura ubuzima ku buryo butangaje. Ibi bintu biramfashe cyane, niyo mpamvu ngiye kubigusangiza nawe. Ukomeze urebe iyi video uyigeze ku musozo, kuko uko igenda igera ku musozo niko igenda iba nziza kurushaho. Mbere yo gutangira, niba utarakora subscribe uyikore, kugira ngo utazajya ucikwa na video n'imwe n'imwe, kandi nawe winjire muri uyu muryango mwiza cyane wa Mutenzi TV, aho tubagezaho ibintu byinshi bitandukanye, tubagira inama mu mibanire, ibintu bitandukanye mu buzima, imibereho myiza. Nukunda video uyiduhe like kandi uyigeze ku bantu benshi cyane. Ikintu cya mbere cyoroshye cyane kizagufasha guhindura ubuzima bwawe ni ukugira ishyaka. Usanga intumbero yacu ari ku kintu kimwe, ni ukuvuga niba ufite akazi runaka, usanga ariho ubuzima bwawe bureba, ariho intumbero yawe uri gusa, usanga ariho ibitekerezo byawe biri gusa, kuko usanga ari ku kazi, mu rugo ku kazi, gutyo gutyo. Cyangwa se niba uri umunyeshuri, usanga ari ku ishuri, mu rugo ku ishuri, gutyo gutyo. Ubuzima bwawe bukaba ubwo ngubwo, ubuzima bwawe bukaba ari ubwo ngubwo gusa. Kugira ishyaka rero ryo gukora ikindi kintu nyuma y'akazi cyangwa se nyuma y'ishuri, nko kwiga wenda ibintu bishya, kuririmba, kubyina, gukina, cyangwa se gukora n'akandi kantu ka business ku ruhande, kwiga imyuga inyuranye, siporo n'ibindi bintu bitandukanye, bizatuma ubuzima bwawe bugenda neza. Usange wumva mbese buri gihe wumva ufite amahoro, ufite umutuzo, ufite n'ibyishimo muri wowe. Ikintu cya kabiri cyoroshye cyane wakora kandi kikaguhindura ubuzima ku buryo butangaje, ni ukugerageza ibintu bishya. Hari abantu usanga barifungiranye mu kintu kimwe, mu kintu runaka, nubwo wababwira uti gisohokemo, ukabereka n'ibyiza byabyo byo kugisohokamo, ntibakumve. Ngiye kuguha urugero rwiza cyane ruza gutuma usobanukirwa neza, ukarushaho gusobanukirwa neza n'ingingo ya kabiri. Mbere y'uko icyorezo cya COVID kigera mu Rwanda, cyaduka mu Rwanda, abantu bari bamenyereye kujyana dosiye runaka, ugasanga urazindutse mu gitondo ukagenda ukajya gutega taxi cyangwa se ukatsa imodoka yawe ngo ujyanye dosiye runaka, wenda ukava nk'i Kigali ukajya i Nyanza, cyangwa se n'ahafi aha ngaha ukava wenda nka Nyarugenge cyangwa se Gasabo utinjyanye dosiye Kacyiru, cyangwa se uvuye Kicukiro ujyanye dosiye runaka mu rwego rwo kwirinda COVID cyangwa se gukwirakwiza icyorezo cya COVID. Hashyizweho uburyo bushya bwiza bwo kohereza ayo madosiye yose kuri imeri. Igitangaje ni ukuntu ujya kubona ukabona nk'umuntu avuye nk'icyangugu akuzaniye raporo i Kigali, nyamara agerageje ubwo buryo bushyashya bwo kohereza dosiye kuri imeri, biramufasha gusevinga igihe cye, bikamufasha ndetse yewe no gusevinga amafaranga ya transport, kandi ugasanga ari uburyo bwihuse cyane. Ya raporo ayikugejejeho ari icyangugu, igahita ikugeraho i Kigali kandi mu kanya nk'ako guhumbya. Ikindi urundi rugero nkanjye namenyereye nko kugura imbuto Nyabugogo, niyo wambwira uti hariya hari imbuto nziza kandi za makeya, ndakubwira ngo yango nongo Nyabugogo niho mva n'imbuto nziza, imbuto nshyashya, imbuto zitandukanye, kandi imbuto mbese ubona zikiri nziza cyane. Nyamara ugereranyije naho handi ngerageje kujyayo, naho nshobora kuhasanga imbuto nziza kandi imbuto zikiri nshyashya nk'izo nifuzaga, kandi naho nkahamenya. Kwifungirana rero mu kintu kimwe, ugerageza ibintu bishya, ugerageze uhure n'abandi bantu bashyashya, ugera ahantu henshi hatandukanye hashyashya, ugerageze ibintu byiza byinshi bishyashya, bizatuma ufunguka ugere ku bintu byinshi utari waragezeho, kandi ibintu byinshi bishyashya utari warakoze. Bityo bizagufasha byose, bizakugeza ku byishimo, ku munezero, usanga ubuzima bwawe, bituma ubuzima bwawe buba bwiza kurushaho. Nugerageza rero ibintu bishyashya, uzagera ku bindi bintu byiza, ku bintu byinshi bitandukanye utigeze ugeraho. Ikintu cya gatatu cyoroshye cyane kandi cyaba cyiza kikagundira ubuzima bwawe kurushaho, ndavuga ko cyoroshye cyane birenze urugero, kuko ni ikintu cyoroshye cyane, ikintu buri wese yashobora, ikintu cyorohera benshi, ariko ni ikintu gikomeye kuri bamwe, gikomeye kurusha ibindi byose kuri bamwe. Icyo kintu ni ugusenga.
sinzi idini ryawe, sinzi niba uri umukristu, si uri umukristu, uri umuyisilamu, uwo waba uri wo wese, ariko iyo usenga ibibera hano kuri iyi si usanga bitugoye, bikaturemerera cyane, ugasanga biraturenze. Hari igihe rero uhura n'ibibazo, ikintu kimwe cyagufasha ni ugusenga, kuko igihe urimo gusenga wihuza n'Imana, ukumva ibyari bikurenze, uzi neza yuko Imana ishobora byose, Imana iri hejuru ya byose. Sinzi imyemerere yawe, ariko wishyira mu maboko y'Imana, wishyira mu mbaraga zirenze ubushobozi bwawe, zikagufasha gushyira umutuzo, zikaguha no kwizera yuko ibintu biza kugenda neza. Niba byaba ari ibintu bikurenze gute, nubwo byaba ari ibintu ibibazo ubona byakurenze byenda kugusaza, isengesho rigufasha kwemera ko ubuzima buza kugenda neza, ugatangira ukumva noneho ugize umutima utuje, ukagira icyizere, ubuzima burakomeye cyane. Iyo utizera rero biragucanga, niho usanga iyo utizera udashobora no kugira agatekerezo ko kuvuga uti byanze bikunze ibintu biraza kugenda neza, ibintu binkomereye uyu mwanya byanze bikunze biraza kugenda neza, nyuma y'ibi bibi ndimo haraza kubaho ibindi byiza neza biza kongerera neza. Niho hantu usanga abantu bamwe bafatisha icyemezo kibi cyo kwiyahura, ukumva ngo ibunaka hari umuntu wiyahuye kanaka yiyahuye. Sinkubwira kugira imyemerere, sinkubwira kugira idini runaka, kuko buri wese afite imyemerere ye, afite uburyo yemeramo, afite uburyo umuntu yemera uko ashatse. Ariko niba udashobora gusenga, gerageza byibuze ukore meditation, gerageza ukore byibuze meditation. Njye ndasenga kandi nkanakora meditation. Ibibazo duhura nabyo twese, buri wese ahura n'ibibazo, ariko ni byiza gushyira isengesho ryawe, ni byiza kugira isengesho, kuko uba wizeye ko Imana iza kugufasha ukaza kubisohokamo. Uba wizeye ko Imana usenga ishobora byose. Ikintu kindi cyoroshye cyane, ikintu cya kane cyoroshye cyane gishobora rwose guhindura ubuzima bwawe, ni ukwiga ibintu bishya. Uko ugerageza ni ukwiga ururimi rushya. Uko ugerageza mu kwiga ururimi rushya bigufasha kwimenya. Iyo uvuga urundi rurimi, urugero wenda uvuga nk'urundi rurimi rushya, uvuga urundi rurimi rudasanzwe, uhita ugira imyumvire mishya, ukagira imyumvire itandukanye n'iyo wari ufite uvuga rwa rurimi rundi wavugaga. Ugasanga biragufashije cyane, buri gihe ugasanga bigufasha gufunguka mu mutwe, ukagira imbaraga zose, ukagira iyindi myumvire mishya, bikagufasha kumva ufite imitekerereze mishya, ukarushaho kumva wimenye, ukimenya wowe ubwawe. Ikintu cya gatanu ushobora gukora kikaguhindura ubuzima ni gukora siporo. Wagiye ubyumva kenshi, wagiye ubyumva cyane impande zose, bakubwira ko siporo ari byiza, ko siporo ari ikintu cyiza cyane. Ubushakashatsi butandukanye bwagiye bugaragaza ko siporo ari ikintu cy'ingenzi. Uretse imbaraga, ubuzima bwiza siporo iguha, ikongera ndetse no kwigirira icyizere, ukimenya, ukumva. Ibi bagiye babishyira no mu kigereranyo, babishyira ku ijanisha, baravuga bati siporo ikuzanira ubuzima bwiza ku kigereranyo cya 65%. Kuko siporo iyo uyikoze wumva umubiri wawe umeze neza, ukumva ufite imbaraga, umubiri wawe mbese ukumva ufite ubuzima buzira umuze, binakugaragaraho utangira kugenda wemye, ukumva mbese nta kibazo ufite mu mubiri wawe, ukumva umubiri wawe nta muzi urimo, ukumva ufite imbaraga, ukiyongerera icyizere, ukumva ufite ubushobozi. Bitandukanye na wabona umuntu yarazanye ikida kinini, ugasanga baravuga bati uriya muntu yarakize, ni umukire, kubona bakabigereranya n'ubugosi, ni umubosi kubera ikida kinini afite cyaje imbere. Nyamara bitandukanye n'abanyaburayi, iyo abanyaburayi babonye ufite ikida kinini babihuza n'imirire mibi no kutiyitaho, mbese no usanga nta siporo akora, bihita bikugaragaza ko nta siporo ukora, kurya nabi, kutiyitaho, ugasanga ari bibi cyane. Siporo rero ni igikorwa cya ngombwa
mu buzima bwa buri muntu. Siporo ukora siporo nge nkanye nkora siporo nkakora yoga nkakora nkora marche nkakora yoga natation n'izindi siporo zitandukanye bikangirira ubuzima bwiza bikanangirira kwigirira icyizere. Ikintu cya gatandatu ari nacyo cyanyuma ngiye kukugezaho muri iyi video wakora kikakugirira ubuzima bwiza ni ukwandika byibuze ibintu bitatu byibuze byiza byakubayeho buri munsi. Gerageza ugire agenda cyangwa se ikayi cyangwa se block note cyangwa ushakishe nigeze no kubikubwiraho kaye intime kuko buri mugoroba uzatekereza ibintu byiza byakubayeho n'iki cyanshimishije uyu munsi n'iki mbere yo kuryama wicare utekereze utekereze uti n'iki cyanshimishije nazirikana muri uyu munsi. Akenshi kuko akenshi usanga tugira ibibazo ugasanga turarengwa n'ibibazo ugasanga niba wenda nk'urugero niba hari ikintu wakeneye ukakibura ugasanga urakibuze ubuzima bwawe ubushyize mu kwitotomba no mu kwigunga no kwibaza ko rwose nta kintu ushoboye ariko nimugoroba nutekereza uko umunsi wawe wagenze neza byanze bikunze uzasanga ko hari ibintu byibuze bitatu byakubayeho uwo munsi ugomba kuzirikana. Ibyo rero nuzajya ubyandika buri munsi bizajya bituma rwose wumva ko byanze bikunze nubwo hari ibibazo wagize muri uwo munsi hari ibindi byagushimishije bitume uba umuntu rwose uri aho ngaho udafite ibibazo bimurenga. Uyu mwitozo rero ni ukora buri munsi mbere yo kuryama ukicara ugatekerezaho ukavuga uti ukandika ukavuga uti rwose n'iki nazirikana cyambayeho cyiza uyu munsi. Ugatekereza wenda wahuye n'umuntu ateruye ibintu bimuremerere biramunanira urabimufasha umufasha kubiterura wenda hagurukiye umuntu muri taxi wenda wakoze iki wenda wahuye n'umwana aragusekera wenda ibintu byinshi bitandukanye byakugiriye neza ubu munsi wazirikana byakubayeho byiza. Ufata jende cyangwa se agakayi gatoya akubona cyangwa se block note akantu wabona rwose wajya wandikamo utwo tuntu ariko uzirikane ufate uwo mwanya wa buri mugoroba wandikemo ibintu byose byakubayeho byiza bizagufasha kutigunga bizagufasha kumva utabaye mu buzima bubi gusa bizagufasha kumva byanze bikunze hari ibintu byiza bijya bikubaho buri munsi. Bizagufasha rero kugira kumva ufite umutima utuje kumva ufite umunezero buri munsi kumva ubuzima bwawe bumeze neza butari mu bibazo gusa. Niba rero usanga mu mihihibikaniro tubamo buri munsi usanga twita ku bibazo byatubayeho gusa ugasanga buri gihe dufite umutima uremereye. Ndiza rero ko nufata umwanya wo kujya wandika uzumva neza byanze bikunze ko ufite ibintu bigushimisha mu buzima. Gerageza rero gushyira mu bikorwa ibintu bitandatu nkubwiye muri iyi video uzambwira uko byakugendekeye uzambwira uko byagufashije uzanyandikira muri comment. Ndizera rero ko ibintu bizagufasha impamvu nabigusangije nuko nzi ko nanjye byamfashije nizera ko nawe bizagufasha. Nyandikira muri comment rero icyo wajya gukora muri ibi bintu bitandatu nakubwiye ni ikihe wajya gukora ni ikihe wumva rwose ugiye gushyira mu bikorwa kikazajya kigufasha ni siporo se ni ikihe. Ntutinye kukinyandikira muri comment kugira ngo n'abandi bazabirebereho bizabafashe bazafashwe n'iyi video kandi nawe ubigizemo uruhare. Ndizera ko video wayikunze kandi ndizera ko uza kuyigeza no ku bandi benshi cyane uduhe like nuyikunda ubigeze ku bandi benshi cyane kugira ngo tuzajye dufasha abantu benshi cyane batandukanye. Naha rero mpenzi nk'ibisanzwe kurikira inzozi zawe inzira ni iyi. Bye.